Ikaze kuri channel nizere ko mumeze neza cyane aho muri hose nange meze neza. Iyo uhisemo uwo muzabana ntuzahitemo ukurikije amaranga mutima yawe, ahubwo uzahitemo decision ki ufashe kugira ngo ubane n'uwo muntu. Kubera yuko urukundo mu byukuri iyo ugiye gufata gahunda yo gushaka umuntu mugomba kubana, ntuzagende uvuga uti harubwo namubonye ahagaze gutya, hari ibyo nabonye afite bitumye nshaka kugira ngo mbane nawe, ahubwo uzagendere ku rukundo umubonamo ndetse na decision ubwawe wenyine wafashe uvuga uti ndabona yujuje ibyo numva ko ku mutima wanjye ushaka, reka nanjye ngende mbane nawe kuko mbona yuko mu by'ukuri twuzuzanyije twembe. Dore ibibazo rero ugomba kubaza uwo mukunzi kugira ngo making sure yuko mu by'ukuri afite ibyo bintu abyujuje mu by'ukuri mbere yuko ukomezanya nawe cyangwa se ufata iyo decision ari kutagendeye muri motion ufite muri wowe, ahubwo ufate ibyemezo nyabyo uvuga uti ndabona mu by'ukuri decision mfashe kuri uyu muntu hari cyo igomba kongezaho kubera yuko nshaka kugira ngo nuzuzanye nawe. Ikintu cya mbere rero uzabanza kubaza, hari abantu benshi kuri iyi si mu by'ukuri bagenda bafite ikinyoma mu kanwa kabo, muri makeya umubaza ikintu icyo gusubije mu kanwa ako kanya kikaza ari ikinyoma cyambaye ubusa. Ikintu cya mbere ugomba kubaza uwo muntu ni ukumubaza izina rye, ese witwa nde? Hari abantu benshi baza bakakubwira ati nitwa gutya ariko mu by'ukuri siko yitwa, akakubwira ati nitwa Paul mu by'ukuri amazina ye nyayo ntabwo yitwa Paul, ukagendana muri uwo mubano ubuzima bwe bwose uzi neza yuko yitwa Paul. Nitwa se Ingabire cyangwa nitwa se Florence, mu by'ukuri ukagendana n'iryo zina ubuzima bwawe bwose uzi neza yuko uwo muntu muri kumwe. Mu by'ukuri usanga akenshi atafite gahunda muri uwo mubano wanyu ashaka kugira gusa ngo mukomezanye ariko akakubwira izina ritari ryo. So nubona umuntu uzamubaze bwa mbere uti witwa nde mu by'ukuri, izina ryawe ndashaka kugira ngo ndimenye, no et prénom cyangwa first name na last name, ukamakinga sure yuko koko ibyo bintu bimacinga n'ibyo akubwira. Byaba na ngombwa ukamubwira uti mpereza ID yawe nyirebe, kuko ahangaha turakora ikintu cya decision, turashaka kugira ngo turebe mu by'ukuri yuko uyu muntu dukomezanye nawe cyangwa se nihorere. So wageze muri icyo gihe cyo kuvuga uti ndashaka kugira ngo uyu mubano wacu ukomeze, make sure uwo muntu muri kumwe nawe izina yakubwiye niryo anafite mu byangombwa, kubera yuko akenshi barabeshya akakubwira iringiri atari ko ameze, kuko ashaka kugira ngo umubano wanyu ugumye ubeho nk'ukuri ariko mu by'ukuri yakubeshye identity. Ikindi ugomba kubaza rero wamenye neza yuko uri gukoresha ikintu kitwa decision, uri gukora decision urashaka gufata umwanzuro ko kuvuga uti uyu muntu ndashaka kugira ngo dukomezanye, baza uwo muntu ikibazo uti ese ufite akazi? Akazi aha ngaha ndashaka kumakinga sure yuko niba uzabasha kuntunga, niba tuzabasha gufatanya nanjye se ndakora nawe urakora, make sure yuko uwo muntu mu by'ukuri afite akazi. Ako kazi se ukamubaza uti se ukorera angahe, ese ukamazeho igihe kingana gute, make sure aguha detaye zirambuye mu by'ukuri mu byerekeranye ako kazi ari urimo urabaza, kuko akenshi hari igihe ubana n'umuntu muri kugendana mu by'ukuri ubona yuko adafatisha, ahora ku kazi uyu munsi ejo akakavaho ejo bundi agahinduraguranya, ugasanga mu by'ukuri ntabwo ari stable. So mu gihe ugiye gufata iyo decision uvuga uti koko ndashaka kugira ngo uyu muntu tubane, make sure uwo muntu afite akazi kari stable, afite umutungo uri stable, hari ikintu yinjiza buri kwezi kandi uzi neza yuko kizabatunga ari wowe ndetse n'urugo n'umuryango ushaka kugira ngo mugereho. Aha ni decision turi gufata, mubyumve neza, ntabwo turi kuvuga hahandi mu gitangire. Urafata decision uti ngiye kurwubaka, make sure yuko utagendeye muri emotion, ahubwo uri gufata decision ushaka kugira ngo zizagufashe muri urwo rugo rwanyu. So uti ese ako kazi
kamazayo igihe kingana gute ese ukora iki nakazi kameze gute ukamenya information izo arizo zose ese ukorera ahagana hehe aho ntago nari impazi izo details zose ukazimenya mu byukuri kugira ngo umenye yuko uwo muntu ari kukubwiza ukuri kuko abantu bari hano hanze sometime barabeshya kandi iyo bakubeshye ugasanga wataye umwanya wawe birakubabaza more so wafashe decision make sure kubaza icyo kibazo cya kabiri uramubaza uti se ufite saving guys saving ni ikintu cyiza cyane iyo uri kumwe n'umuntu mu byukuri udafite gahunda yo gusavinga amafaranga mu byukuri nta n'impamvu yo gukomezanya nawe ugomba ku making sure yuko uwo muntu afite saving afite amafaranga ahagije kuri konti ye ndetse ukamubwira uti how about ntera wijisho nkareba uko bihagaze aha ngaha ndashaka kuvuga yuko mu byukuri iyo umubajije ugushaka ku making sure yuko akubwira yes ndafite saving ndafite plan hari cyo nshaka kugira ngo nzagereho muri future so yaguhaye informations yuko afite saving uti ese ufite credit ufite amadeni ahagaze gute ese hari inguzanyo wafashe runaka ese zingana gute so, muri make ntiwihutire kujya mu mubano n'uwo muntu utazi uko ahagaze mu mufuko ibyo arimo ara spendinga niba hari investment yakoze ahantu ukamakinga sure yuko ibyo bintu biriho so niyo waza muri uwo mubano ukamakinga sure yuko oyigeze kumbwira ko afite credit y'imodoka ye ayifiteho ibihumbi 30 cyangwa se ibihumbi 45 by'amadolari agomba kwishyura ibyo byose ukajya muri uwo mubano ubize ni ya decision nshaka kuvuga yuko ugomba kurebaho mbere yuko uvuga uti I do making sure yuko uzi buri information ya buri kintu cyose saving ye ihagaze gute credit ye ihagaze gute ku bantu bari hanze sinzi yuko no mu Rwanda ariko bimeze iyo credit yawe itameze neza akenshi ntabwo ubona inzu ubamo ntabwo ubona imodoka ntabwo ubona donc hari ibintu byinshi utageraho kubera yuko credit yawe itameze neza yarangiritse se mu kuba utarishyuye amadeni wari ufite yarangiritse se kubera yuko hari ikibazo wagize mu buzima ukakoresha ama credit y'abandi ntubona uburyo uyishyura so making sure yuko ugiye kumuvinga on n'uwo muntu uzi neza yuko ari clean muri muri saving ye mu mafaranga muri credit ye ejo cyangwa ejo bundi utazavuga uti kuki najyanye nawe ntazi ibi bintu kuki mbiguyemo nanjye tukaba tugiye kubikomezanya make sure yuko ibyo bintu byose biri clear ukongera uti ese ufite inzu cyo nacyo ni ikibazo cyiza cyo kubaza abasore surtout iyo kuko nibo bagira amazu akenshi uretse ko n'abakobwa nabo muri iyi minsi usanga bafite amazu ukamubaza uti ese ufite inzu cyangwa ubana n'ababyeyi cyangwa urakodesha mu byukuri akaba clear akakubwiza iki kintu neza ndakodesha ukabimenya utese nifata decision yange ndashaka kugira ngo njye kuba mu bukode mfite inzu okay ndashaka kubana nawe kuko mfite inzu okay mbana n'ababyeyi okay ese reka njye kurongorwa nawe byukuri mpite muvinga hamwe mpite nimukira mu nzu ya nyina na se nange mbane nawe ibyo byose ni decision zawe ugomba gufata ariko utagiye muri emotion hahandi uba wumva yuko ufite urukundo ruri deep ibintu byose bikaba utari kureba ibiri imbere ahubwo ugafungura amaso ukavuga uti kugira ngo muvinge n'uyu muntu kugira ngo mbane n'uyu muntu reka mfate decision nyazo kandi nzi neza yuko zizakora ikindi kibazo wamubaza uti ese iyo urakaye umera gute guys niba ubana n'umuntu ukabona mu byukuri utazi uburyo arakara n'ikintu giteye ubwoba ugomba kumenya uburyo umuntu arakara kugira ngo ubanze ubane nawe ese uyu muntu yarakaye afata amacupa akajugunya ese uyu muntu yarakaye arivumbura akagenda akakuta aho uri ese uyu muntu iyo arakaye afata ibibambasi agatera amangumi uyu muntu yarakaye ni byiza kubana n'umuntu uvuga uti mbonye hahandi yarakaye uburyo abigenza aho wowe nyine ugafata decision uti ntago nshaka izi drama ntago nshaka ibi bintu ko nzabiba mu buzima bwanjye kubera ko najyanye nawe hanze twe turi kuganira ararakara arahaguruka antakumeza aragenda uyu muntu twe turi kumwe nawe mu nzu hagira icyo dutonganaho nawe
arikubita aragenda agaruka nka saa 7 z'ijoro saa 8 z'ijoro cyangwa se aguma iyo ngiye so ibyo byose ni decision ugomba gufata mbere yuko ukomezanya n'uwo muntu ugomba kubibona mbere hakiri kare kugira ngo ufate decision z'uko uvuga uti I do ngiye kubana n'uyu muntu kubera yuko mbona yuko hari byo namubonyeho mu byukuri nshaka kugira ngo dukomezanye so ugomba kureba face ye arakaye kugira ngo ubone kumuvinga on ujyane nawe ikindi kibazo wamubaza uti ese wifuza kugira abana hari abantu benshi mu byukuri baba badashaka abana muri relationship yabo ugasanga ujyanye nawe mu byukuri adafite gahunda yo kubyara ariko muri wowe ufite gahunda yo kubyara ugasanga bizanye urujijo akenshi muri kurwana kuko umwe aba yifuza ati ndashaka umwana undi ati nawe ntawe nshaka so make sure yuko uwo muntu mu byukuri yifuza abana mbere yuko ufata decision uvuga uti ndashaka kugira ngo mbane nawe uti ese ushaka abana bangahe wifuza bane batanu icumi so ibi byose mukabiganiraho hakiri kare uretse yuko Imana niyitanga urubyaro akenshi nta nubwo tuba tubizi ariko mwabiganiriyeho kumva ibitekerezo bye uko abivugaho ni byiza kugira ngo ubifatire decision nabyo uvuga uti yavuze ibi reka mbikomezanye nawe so aha ngaha kandi kongera ukamubaza uti ese ntaramutse mbonye urubyaro byagenda gute aha niho ubona umuntu uburyo agufata niba muri iyo decision koko mu byukuri ashaka kugira ngo abane nawe ubuziraherezo cyangwa se ashaka kugira ngo yikomerereze muri uwo mubano wamubaza icyo kibazo ukareba uko abyakira akubwiye ati numva mu byukuri ntabasha gukomezanya nawe kubera yuko utabyaye icyo ni sinyi itari nziza cyane kuko ugukunda aza gukunda uburyo umeze kose wagira icyo kibazo cyo kutabyara cyangwa se ukabyara byose ni umugisha Imana iba yatanze utabyaye nabwo sinzi mwagana abaganga mukareba icyo byakora kugira ngo babafashe nabo so ni byiza kubaza icyo kibazo uwo mukunzi mbere yuko ufata decision yo kuvuga uti ngiye kurongorwa mbane n'uyu muntu so ugomba kubaza ikibazo nk'icyo ngicyo ikindi kibazo ugomba kubaza uwo muntu kugira ngo ukomezanye nawe wamubaza uti ese imyizerere yawe imeze gute ingo z'iki gihe akenshi usanga zisenyuka kubera imyizerere ugasanga ubanye n'umuntu mu by'ukuri ubayeho nk'imbohe kubera yuko mutabyumvikanyeho hakiri kare niba imyizerere yawe mu by'ukuri iri hasi undi kabiri hejuru ugasanga buri muntu wese asa nkaho abaye detache kubera ko habaho icyo kibazo umwe avuga uti nakubwiye uko ngomba gusenga gatanu mu munsi undi nakubwiye uko ngomba gusenga iminsi runaka mu cyumweru urabimenya hakiri kare ukavuga uti niba tutizeranye niba tutumvikanye muri iyi myizerere vomye reka mfate decision yanjye ndeba yuko koko yampa amahoro muri ngewe kuko mu by'ukuri ni amahoro ubikeneye mu rugo ntabwo ushaka kugira ngo ugende ugiye kurwana buri munsi ahubwo ugiye kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi ube happy na mugenzi wawe abe happy so imyizerere ni ikintu cyiza ugomba kuganiraho mbere yuko ujya muri uwo mubano ese muhuje idini ese muhuje ese ari muri korali wowe ntuyirimo ese ari numudiakoni wowe ntago wita kujya mu rusengero ibyo byose mugomba kubiganiraho mbere yuko mujya muri uwo mubano wanyu ukamikinga shuti decision mfashe si ibintu nzabishobora koko mu by'ukuri reka mbijyemo uko bimeze so religion ni ikintu cyo kwitondera cyane mbere yo gufata decision yuko ugiye gushaka ikindi kintu rero wamubaza ahangaha wavuga uti ese usagute iyo utambaye makeup usagute iyo utambaye ya maperike usagute mu byukuri ukamakinga sure yuko ushaka kubona uwo muntu muri yambaye uburyo ameze mu byukuri navuga ari naturel nta bindi bintu afite muri we ukabimubaza mbere yuko ukomezanya nawe akenshi kuko hari igihe ubana n'umuntu wagera mu nzu wabona abyutse mu gitondo wabona uko wamubonye siko akimeze makeup wamubonyeho urabona mu gitondo urakeye ugasanga n'umuntu ari totalement différent ukavuga uti
ibi bintu ni ibintu bimeze gute ntago mbyumvisha kuki umuntu namubonye gutya kuki asa gutya muri iki gitondo ukabona wagendeye muri feelings kuko wamubonye icyo gihe asa uko yarameze ariko yagera mu nzu yakwiyereka uko ameze ukwe ugasanga biragutonze cyane so ni byiza rero mbere yuko ukomezanya nawe ukabanza ukamubaza uti kuramo ya bintu bambara mu maso kuramo ya misatsi kuramo makeup nkurebe reka tujyane se no hanze uri naturel nta kindi kintu ufite nabyo ndebe uko umeze ibyo byose ukabibaza mbere yuko ukomezanya nawe ndashaka kugira ngo ndebe uburyo wambara imyambaro imeze gutya na gutya mbere yuko dukomezanya ushaka kubona mu byukuri imyambarire y'umuntu ku ntangiriro itakunyuze na gatoya ariko ukavuga ukireka nihangane uyu muntu nimara kubana nawe nzamuhindura nzamuha rules agomba kugenderaho nzamuha amategeko agomba kugenderaho kuko yabaye kuwanye utekereza ibyo ngibyo kubera yuko uko ameze kano kanya bikwereka icyo azaba cyo n'ubutaha so niba hari icyo ushaka guhindura birebereho kano kanya mukigendana uvuga uti si imyambarire niyo nshaka iyo nsokozo ye niyo nifuza kano kanya ibintu byose ubona uri kushaka bihinduka gerageza ubihindure cyangwa umubwire abihindure hakiri kare mbere y'uko uvuga yuko reka dukomezanye kuko ushobora kubishyira mu mutima wawe uvuga uti ejo cyangwa ejo bundi nzamuhindura ariko mu by'ukuri ntago bizakorohera kubera yuko niba utabihinduye ako kanya cyangwa se utamubwiye ngo abikoreho ako kanya ntuzifuze kugira ngo ubihindure yageze mu rugo anywa inzoga se ni umusinzi uti nagera mu rugo nzabihindura byose ajya muri boite buri kuwa gatanu buri kuwa gatandatu abakorayo ariko muri wowe ukaba ufite umutima uvuga uti uyu muntu reka mwakire uko ameze afite amafaranga ni bogare ni umukobwa w'igitangaza reka mwakire uko ameze kose ariko nagera iwanjye nzamuhindura utekereza ibyo bintu kano kanya tekereza niba hari icyo wahinduraho muri kano kanya muri kumwe mbere yuko uvuga uti reka tukomeze urugendo mbere yo gufata decision kubera yuko akenshi biragora cyane niba wamubonye yambara mini ashobora kugera mu rugo rwawe agakomeza akambara mini kandi byarakubangamiye ukabibika muri wowe ntubifunge ugomba kubivugaho kano kanya bitakomeza nta n'impamvu yo gufata decision kandi ntugendere mu marangamutima yawe emotion cyangwa se feelings uvuga uti ni mwiza ndabona afite ubwenge ariko iki kintu ndabona nta gikomezanya so ukamakinga sure yuko ubikosoye cyangwa se mubikozeho mwembi hakiri kare mbere yuko umushyira mu rugo urugo ntabwo rworoshye urugo iteka aba ari intambara so nuhitamo umuntu rero mu by'ukuri ntuzagendane na feelings cyangwa se emotion ahubwo uzafate decision kubera yuko nufata decision uzamenya neza yuko ugiye mu rugamba rwo kugeragezwa rwo kuba mu bintu utaruteganyije kubona ukabibona muri urwo rugendo winjiyemo rw'urugo ibintu bishyashya bizaza bikakugora kandi ugomba kugira ngo ubicemo so ya decision afashe nuko wabibonye hakiri kare mu by'ukuri ukavuga uti reka mbe muri iri geragezwa reka mbe muri ibi bintu bikomeye kuko nzi neza yuko ni decision afashe kandi ni commitment nagiranye n'uyu muntu nshaka kugira ngo mbane nawe mu by'ukuri reka mbigumemo kuko mbona yuko niko biri nge nabihisemo ya so ibyo ngibyo rero nagira ngo mbageze uyu munsi nizere ko hari uwo birafasha kandi niba bigufashije nka thumbs up ikindi likinga sharinga iyi video kugira ngo musapotinge muri jano yanjye y'amavideo mbagezaho imana ibarinde rero aho muri hose nawe ubutaha.